byagenze gute Emirene yageze aho ngaho bigenda gute ni wewe wamwakiriye wamuhaye ibyana se koko ibivugwa yuko yaba yaragiye kurongorwa byari byo tubwire ni wewe muntu mwazengurukanye imihanda ya Moriare n'ahandi Emirene yaje hano aza yibaza afite agakobwa kari karamubeshe ko bari mu rukundo njego ikiba cyita exclusive ngiye kukivugira kuri live yanjye abinga bari recording nibaze banakurikirane utubwiye ku rugendo rwa Emirene rwagenze aho ngaho Emirene aza kuri airport ageze kuri airport umukobwa bagombaga guhura yego umukobwa ni yaza aramubura Emirene nyuma y'amasaha nk'atatu yego amaze kuri airport yabuze umuntu uza kumufata njya kubona arampamagaye yego bivuze ngo nawe yaje utabizi nange naje ntabizi yaje ntabizi abarampamagaye ubwo byari mu matari cyangahe hari nyuma y'icyunamo yego nyuma nk'iminsi DC TV Rwanda yageze aho ngaho bigenda gute ni wewe wamwakiriye wamuhaye ibyana se koko ibivugwa yuko yaba yaragiye kurongorwa byari byo tubwire ni wewe muntu mwazengurukanye imihanda ya Moriare n'ahandi Emirene yaje hano aza yibaza afite agakobwa kari karamubeshe ko bari mu rukundo njego ikiba cyita exclusive ngiye kukivugira kuri live yanjye abinga bari recording nibaze banakurikirane utubwiye ku rugendo rwa Emirene rwagenze aho ngaho Emirene aza kuri airport ageze kuri airport umukobwa bagombaga guhura yego umukobwa ni yaza aramubura Emirene nyuma y'amasaha nk'atatu yego amaze kuri airport yabuze umuntu uza kumufata njya kubona arampamagaye yego bivuze ngo nawe yaje utabizi nange naje ntabizi yaje ntabizi abarampamagaye ubwo byari mu matari cyangahe hari nyuma y'icyunamo yego nyuma nk'iminsi ibiri cyangwa umunsi umwe umunsi umwe icyunamo kirangiye yego ampamagara amaze amasaha atatu kuri airport arambwiye ati du ndambwiye ati yamanyije WhatsApp yego yanyira ngo umutipe ari i Kigali yego du ngo bite ngo ni byiza ngo amakuru ngo ni mwiza ngo ndo ngo ko ndi Moriare uramubaza
turi kwandi yego ngo ndi ku kibuga cy'indege beshi ati ndi ku kibuga cy'indege nabwiye ati Irene kwa kuri nivuga ati Irene ngo amagaye kangara yego shira kuri video ndeba huri yego ahita shira video bivuze ariko hagati aho ibyo yavugaga ntago wabyemeraga umvaga ariko agutebya kwe na yanse koyi eh nawe jewe numvaga ko Irene ashora kuba ari nyine Moriare mu mujyu umwe nanjye kandi duheruka kuvugana arimo arubaka studio yayo ndakoreramo nyine MI Chopper yego atambwira kandi ndibuka icyo gihe bose bari barabimye visa Junior baramwimye visa Sabe baramwimye visa Akita baramwimye visa ba Chris izi bose Irene nabo baramwimye bandi barabiye bamuyoboke barabimye bandi bose barabimye yego Irene mane n'ugiye kuwa Irene ngo ndi hano ngo ndambwira cyane kuri video nkurebe gahita sashira kuri video gukye ndamubona mane ari ahantu ari Kanombe yo muri Canada bro Irene bigenze gute ubwo yahagaze ku kibuga ari ku kibuga ubwo amaze amasaha atatu bamubwira ategereje byanze yego yabuze umuntu wa mu guiding yabuze ntazi nahajya umukore yabuze ntabwo afata telefone bro yatangiye kureba nka mbeguruka nano wahita arambwira ngo mani ngo wangeraho byihuse ndambwira ati ntabwo ndareba ndavuga ati oke mpita mfata akamodoka aho ngaho vuba vuba ngenda guhura n'umwana w'abanyarwanda uravuga uti reka ntabare mwene wacu adapfira Moriare noneho hari ukuntu umuntu aza ukuntu umuntu aza atiteguye ntazi kirima ni muri kangahe namusanze wese ameze nk'agakoko imbeho yamukubise ndamureba ndabanza ariko namutinga neza ndavuga ati reka ndaba muserereza mu nyuma yego urumva ndamufata murende mu hikoti mu giriki ndamufata mushyira mu modoka ndamushusha mfata ibikapu ngenda ahantu namushyira ubwo tujya mu kazi ubwo tugeze ahantu nyine nari namushyize dutangira guhamagara umugore hamagara umugore umugore yanga gufata telefone Irene ndamubwira ati rero nanjye ndumba hano mu mahanga nibereyeho mbayeho nabi ariko ahongwa nihuza kugwa yego muhungu wanjye ahongwa nihuza kugwa Irene mwishyira inyuma ubwo ewane mumarana kumweru ariko Irene azamvuga ibigwi Irene ubu ngubu niba afite ariko Irene uretse igihugu cy'u Rwanda papa we wundi ni njyewe oya baranabimbwiye yateragaho ijisho kuri MIE akabona MIE irimo gusubira inyuma ngo uhita ubugira inama urambwira uti reka nkubite ikiganiro mu masaha atatu cyari gifite 100,000 bro ikiganiro nahaye Irene nicyo kiganiro mu mateka y'u Rwanda mu mateka ya YouTube ariko uretse ko ibi bintu bya YouTube abantu bose barabizi n'igihe ndi mu Rwanda nta biganiro bya YouTube byari bwakeho nta muntu yari bwabone views nka views njyewe mbona iyo ndi mu Rwanda ninjemo mu Rwagasabo Emerene nyine arambwira ngo dumpa ngubu ngo mfite kamera ngo dushake nuza ngo dushake ngo basafi Madiba ngo dushake bande ngo hano ngo numvise ngo ba Judith ngo ariho ngo bagire ifagege ndamubwira ati Emerene we icyara hazi ngiye kuguha ikiganiro cy'amateka yego
nabo bantu bandi bataguha ubone views zako kuko emure nugiye muri dashboard y'imwe bikora abafaranga namuhaye ikiganiro kimwe kirimo ibihumbi bitanu by'amadolari nico bita kuremera umuntu umuhi ikiganiro kimwe ubundi buganiro bwose gikabo kuba ubwabasabe ubwabande ubwabakitangane ugakomenera hari nanjye nakubeshye nateraga ijisho nkatitira nkavuga ni babana Emeline yangaje Emeline arabirukanye azajya akorera kaza hanga hatu urumva Emeline ubwo ngubwo mbamuhaye ikiganiro abacyamo mbamukubisa bakire nka batatu ambwiye ati Emeline amamariza uno mukire Emeline akubise n'ibindi bihumbi nka bitanu ku mufuka nayo namubwira Emeline ikigali mba ndamwirukanye nabwiye vahano ntabwo uzashobora gutema ibiti Ezekiel muri comment mukomeze mwandike Ezekiel muri comment mbabwire igikurikiraho we komeza wandike Ezekiel muri comment mubwire igikurikiraho komeza wandike Ezekiel muri comment abasigaye badashaka kwandika Ezekiel mwandike muri comment ko muri ibigoryi mwandika ngo ndi ikigoryi muri comment dokomeze abanyabwenge tuba bloke niba harimo umunyabwenge tumu bloke ariko umwana urirya koko wo ntabwo ari umunyabwenge ndashaka umunyabwenge wo kubloka abanyabwenge twa uri ikigoryi yes wone wo dushaka andika ngo uri ikigoryi ese dumba uravuga iki ku bintu bya libribu nibafunge narabwiye muzajya munyishinga babafunge Ezekiel ikigoryi narabwiye libu narabwiye mubona ntukana mukabona nivugira ibyo nshaka ukajya kubona umukarita sino bafashe mikoro na watangiye gutukana uri Kigali uko kwi uri Kigali uri muratukana zamura Titi Brown afite kinabwira abaturage Titi Brown afite kinabwira abaturage yarazimye yarafite agatwi kuko kuva muri prisoni ubuka kuva muri gereza uwo yararangiye iminsi ya Titi Brown yarashize nta kiragifite abwira abaturage ngo mamba bwira abantu mutukana mukagenda rya mukavuga ibishyego mukishinga dumba mukavuga ibiki twari tugukumbi ukishinga ngo nawe ngo urimo uravuga ibishyego ngo dumba yabivuze wallahi barabatwara wallahi barabafunga niki kigega kirimo nitemera ibiti ngo dumba ngo yatukanye ngo nawe ngo uragiye ngo dumba ngo yavuze Bruce Bird ngo nawe ngo ngo dumba ngo yavuze murungi sabe ni ikigoryi Bruce Bird ni ikigoryi de Ben ni ibigoryi bara tipe bose namabye nawe giye mvugi sibyo se nawe giye ufata kamikuru nawe utuki turiwe aho bizarangirira giwe dumba ni kurira ibyo nshaka any time whatever I want Chris is ni ikigoryi namabye urumva njewe nivugira uwo nshaka n'uko nshaka whenever I want wowe nawe genda fata mikoro genda uvuge libu yabahagurikiye murajyahe baravuga ngo imbwa yarashukwira apfa bro imbwa yiganye inka kurya mu kiraro irabizira namwe mugende mufate ubibukuro ngo niwe murakora amafaranga Guru brasaka mafra guru buri ruka jende migiti abaskwera niyo nabatwa babizi ku mukarita sini kapo araza kuza na dutemo nje shora no kukwishura nko kugira rika nkwishura ngutuke nka de ben ni umukene iyo nshaka kumutuka ndamwira nko kugira ati de ben ati shiraho nuza yawe momo yawe nkohereze de ben nkahita shiraho momo nkahita mukubita nko bumudumbi 200 nkahita kugira ati de ben uri kigoryi na pamera wawe bagahita bikikira ariko wo burinde urinde wo gutuka abantu libu yabahagurukiye nini ko apa jema nicariye hano barabatwara wallahi barabamara libu ni mwayibonye dokita ngira ngo
barabatwara ubucano bwose babusomye niki kiki gakeke iki nuko dukora turabosha hari umuntu ufite kinabwira abaturage murungisa dore aha dore murungisa vengu murungisa binarakubwira dore murungisa bidorayo ngao nk'ubu ngo mvuye kumutuka ariko urabona ko murungisa be nta kinafita ari aramfana aramfana ibyo arabikunda akunda ibitotsi byanjye urumva nta Bruce nande bose barambona ndabatuka bakishima dore Julius Kita dore Julius Kita nawe Julius Kita nawe ni nka murungisa barambona bagahita biruka urumva none mwebwe namwe ufasha kamikuru ugiye gutoka sabe nkandi barabamara this is njeza kubana utuka nigumire niyo sinzagaruka Kigali mato ki wowe uri ikiga ngongera unoke wazo muno gisaburi igicucu muno imbaza uri ikigoye kita nawe nkongereho nawe kita uri igicucu kita uri ikigoye mugende mu batuke namwe mugende mu batuke se mugende mufata uyu mukuru mugende mu batuke wallahi barabafunga ibigoryi byaranyishinze Dr. Nibuhari bantwarire kabisa. Nuko dukora gakigeke. Iskwera. Igenesha tiskweza umuntu nyina, nkamuha amabere ya nyina, nkamuha agashino ka nyina, nkamuha buri kintu cyose, nkamuskweza nyina. Ndi muri Canada wowe uri Kigali urasweza umuntu nyina gute icya mbere ngiye nabwo sweza baba ntago yajya kundi gavuga iki ngo ndumva yasweza nyina kwa ngiye ngo sweza nyoko kumvurishimye tu sweza nyoko kumvurishimye kuva ni ibintu bya danje ngo agakino kanyo kukumva ni ibintu bya danje wowe urakamuhera mu Rwanda Kigali ku rwagasaho barakutwara of course they will take you. They will take you. I'm telling you, my friend. Because I don't want to teach you to get about two of the Chani Jane, the range, Urabi Zukunja and Hinging, a Jay Heat is Araranj. Now go to you for sing a heat. Wonder about what tongue of heat in the tongue of heat is Araranj. Nibu Fitchin Shock could get about two of the Jonga. Would you Shakuri Jukoga Chiza? Yes, Sinuvi can only be called a baby. Karaga kogwa kadi kamanze ndebe kagatinganye kazi aragatinganye kanje hano kandeba gatinganye haragatinganye aragatinganye no minsi gafite utugambo aragatinganye kiro minsi gafite utugambo ngira ngo nuza zako zabuze ngira ngo kabuze ntuzo bakita DJ mumpamagare ka DJ Flix umutinganye DJ Flix aha mumpamagare umutinganye DJ Flix umuki ngwino tange WhatsApp hano kubaje kuri kubantu z'abantu abafana babwira umuntu wa mbere uteme ibiti ni fisto wa kabiri ni dumba ndasukore nyoko oya is the first one man babwiza ukuri babwiza dumba we areba ibiti kago hasi mbere ko bitemo babwire ko turi mu kazi ubu turi mu kazi kandi kazi tugiye gutema ariko urabona abaniga dukorana ariko murababona uyu niwe umuniga w'amafaranga muswera amaze guswera abakobwa bose bamasomara mu butara bamaze none se ko n'umwami wabo urabaye imaji ako busy de kamfatire furi kuri abanyarwanda macense abanyarwanda reka mufatire wo nta kintu afite babwira abaturage babara aho ngaho munzanire umutinganye DJ Flix imbereke munzanire umutinganye DJ Flix imbereke
umuhamagara ahantu hose ari umubwire uteganye nta kintu afite bw'abaturage hano ndimo ndabona abantu bafite duma shyiraho jakarihe jaki nawe hari cyangwa reka nishyireho faximan nashyireho wowe faximan ishaka ahantu nguni nkwereke ngushyireho kugira ngo ugire ikintu ubwire abaturage turebe niba ufite urugambo nawe uri mu bantu bazatwara faximan ufite urugambo guma ni wowe wateje ntuza aza nizihe ntambara wazanye faximan ni wowe wazanye ntambara za mutesi za pasta mutesi na korode faximan izo ntambara ni wowe wazizanye ubu urimo urashaka intambara z'umugore wa yago umugore wa yago yambwiye ngo nkubwire ngo arakwiyamye mukayago yambwiye ngo nkubwire ngo arakwiyamye faximan ninde wundi yambwiye ngo nkwiyame ari abantu nka batanu barangiye kumbwira ngo ubundi nzungu nzustra yasebeje mu yango uwo nzungu nzustra nawe ibyo bishobora gutukamera nzungu nzustra disikrema ararongo arashaka disikrema arashaka kurongo ariko arimo arasenya ingo z'abantu nkuwo disikrema yazanye umugore yaramutweretse yagwa muyure ariko avuye gutera imvi ahita agenda asenya urugo rwa muyango kweri disikrema nkawe abo si babandi banyishinga abo ni babandi banyishinga nka njye nta rugo ndasenya ewa ni ibintu bibi nakoze nanyaza abakire ariko sinzi abakire tuzahora tubanyaga Ezekiel hari icyana gishaka ko ugishyiraho yo reka nkubwire ikintu kimwe umaze kugaragara ko uvuga amahomvu ntabwo uzi gutondeka amagambo yawe ndashaka ko uduha amakuru yo ku mihanda ubu ngubu minota itanu faximan twigendere amatiku uragira nanjye bamereho uragira ngo abarenge batwara mu bantu uremera ko disikirema yavuye kubaka urugo asenya urw'abandi simbyemera kuko disikirema n'umwe mu bantu bakunze gukora ibintu biri prive disikirema yavuze ngo Irene muri Ndahabi yaje muri Canada kurongora Irene ndamubagaruriye nawe mbwira ati genda usubire Kigali ugende uwerekane disikirema ko ibyo yavuze ntabwo ari bityo waramurogesheje man Emere ngo yageze aho ngaho asanga ntago yashobora amashoka ntago yashobora gutema ibiti uretse ko umugore yari yamurongoye urumva disikirema amakuru mfite uriya mubebi yamuteretewe n'umubebi avuze ngo iki dumba mbona wowe utanarenze kabisa uyu kamu buroka umuntu wibaza ko dumba atarenze simwumva muri 2024 buroka agashino kanyu cyenda bazagutwara nabone ndege bazagutwara kandi dumba kibaza ntwara bankuye he muri Canada uzikora ibi ufite ubushobozi bwo kurira indege ikaza kugufata aho ngaho kubera navuze agashino kanyu nibaze bantwari nibaze bantu umuvugizi mukuru bitsi yari yabibuzanyije oya ngenda bagashino ka ba mama babo urumva greta dushaka ikindi tuburoka buretse gato ushaka ikindi buroka ngo dumba ntumwemera ahubwo ngo wari uvuze ngo dumba wanteme agaforo uyu nanaka muharika mufollowing uyu nguyu dumba nuwo kwemera mirwa nta muntu uhakanya dumba nta muntu uhakanya Ezekiel muri Ezekiel hejuru y'amategeko Ezekiel wivugira kare y'amategeko
bi arenze melodi twigire kwitiko ndi kubi kuri coding recording no recording nawe reka mutware akiri mara recording ese komba no wagira ngo wanweye urajya mutwe turacyarwara n'abafollower ko twaragubatse kera kuri TikTok hari miliyoni kuri Instagram hari 500,000 Instagram nuza Facebook hari abantu uza muri DM sinzi subiza ngo kigurwe ikigo gihano ngo kivuge ngo duba nturenze mita mu broker ari wundi wetse gato iti kuhejuru na mutima papa tugukunda kubiyigu mugomba kuba hano muri ewana nje nshaka ahanga hashaka wo ibiboro babigita gute inkoma amashi ndumba wampaga follow nawe ndaguha follow ukaba bose umusa ndumba wowe uru wa mbere hiyo inkoma amashi inkoma amashi inkoma amashi ndumba first influencer in Rwanda ubushora kumanura ubushora kumanura ubu nyine nata nk'umuntu rimwe nonese ubusa ubusa ko tuganira gute ariko ariko ndakwemera uvugisha ukuri ubusa ko tuganira gute asimbuye France wayibonye cyangwa ngiye kumutwikira mu kanya ndayo ndaho na mutwiki wayikunze se sha France nago ntabwo nzi niba nabonye indirimbo ariko ntabwo nayitayo uzimpamvu ntayitayeho oya wimbwira impamvu utayitayeho ahubwo uze kuyita ariko nuko nzi ko ari umuhanga already kandi nari navuganye na Nando hanyuma se iya Fifira yo wayibonye tubigire nkagize ibyo ngibyo ari uko tuza kubishwaniramo uvugisha ukuri ibyo ndashaka mu buzima bwawe uvugisha ukuri kiriya kizi cyakoze si igishishwa vuga ukuri musebye njye burandaheza cyane oya ibyo bintu rero mujya muheza umuntu ntabwo azaba akunda ngo mwahejeje abanyarwanda barahindutse nibakiri babandi mwabanaga nabo bose bashaka byapfu erega nanjye ndi umwana mwiza juno buriya nundebere hano bashaka gukundwa abantu kunyita umwana mwiza abantu kuvuga ngo ngo ndumva ngo ariyubaha ariko nagiye kureba nsanga abanyarwanda ntibabikunda habe na gatoya nagiye gusanga nta kintu bimaze we Bruce Melody naravuga ati Bruce Melody ugiye kuzima abanyarwanda dore si ibyo bagikunda ubu yirwa live ameze nk'akabloga ameze nk'akasuku cyangwa wowe oya njyewe ndakuri live z'abantu nkamwe urumva nkaza nkasanga abantu ntabwo rero baraguha amatwi nkavuga ati oya reka njye kwa Juno abantu nta kintu afite abwira abaturage tugende tukibone turi babiri none ugasanga ubupfura bwanyu uri igipfura ngo yangu hano ntabwo mfite kandi kamfate bongo ndumba vuze ni ngo ndumba vuze iki ngavuze iki ndi igipfura bya danje ni imfura nsha ndumba we bya danje uri igipfura uri igipfura imfura ariko noneho nini rega mu bantu bose bari kuri ino live niwe utazi ikinyarwanda barahari barimo benshi batakizi uwahe ndumba ni gute uri uwo mu rwanda utazi ikinyarwanda ntabwo ni uwo mu rwanda yarabaye mu rwanda imyaka ine bro yonyine kandi naje nkuzi apo birumvikana urumva nta kutagi ndashaka ko ubwira kizi umubwiza ukuri nawe umubwire nuza yaramubwiye ukama karabwiye ati kizi ibyo bintu byawe none se ni gute wowe uri umuhanzi uri professional bakagupfunyikira ukabyemera uzise uzi ukuntu bambwiye kubera ntabwo ndi mu Rwanda mbona Fifira y'abarashi barambwira ngo hasohotse hit abati ngo zana amafaranga ndayohere njya kubona ba indirimbo irangira imeze kuriya ndavuga ati wowe wari wumva kizi yapfunyikiye Bruce Melody ako si wamugane kuba yapfunyikiye kubera yadupfunyikira twe nka buriya kubera icyo yadupfunyikiye wari wumva yapfunyikiye cyangwa yapfunyikiye ndende
kubera muba muzi ibyo mushaka sibyo abahanzi nyine nabo nibicare bige umu producer ntakagupfunyikire ngo uge ariko aho niho nkurenganyiriza umuntu nka Fifi akaba yagukoresha wowe nkawe ukamubwira ati reka niyo utamuha collab aho uri murandenganya gute erega fifi ni mwene wanyu kundusha ubu ni mwene wa fifi ni buntu umva ahubwo gwe kwibwirira ibintu birenze gira fifi agende muri Gorilla Games rating harimo miliyoni 25 zabuzuzirya sha jo wambwiye nuko nashaka kugira ngo manure aza kuba ari uwundi muntu ari kuba nkoresheje cya gihekane kureba branding nini nkanjye ukaza ugapromoting ibintu batari bampese habe na Gorilla Games nkubwire FIFA akora iki ubwire abeting kuri Gorilla Games ugiye kumanura kuri live yanjye se aho ngiye kukumanurira kuri ngaho Gorilla Games hariho ibihumbi 2020 miliyoni 25 z'amanyarwanda zizavamo video siruti ziri kuri market kano kanya umva fifi ukuntu kahise kazana amatiku ngo n'umudirekta ngo yari gupfunyikiye show njyerega ntago nkora amavideo nkora imiziki nanjye bacu intege nke barampfunyikira ariko apana mu miziki Fi ndashaka ufate telefone uhamagare Juno umwihanize umutongane umubwire gupfunyikira miliyoni 20 muri Gorilla Games mukeneye njyewe ntabwo mukeneye Juno cyangwa muradukeneye twembi zabaze Gorilla Games niho abantu bahitamo neza ba mbere ako sabanye ariko se buri ntabwo tuba dushobora gusangira amafaranga mwumva ko ari ugomba kwirya wenyine n'iki ngiki tupfa abanyarwanda none se ko nawe ushoboye nawe urashoboye bayaguhe Gorilla Games njyango mwumvise ko Jonathan atabishobora wenyine niyabishobora wenyine muze mumpa akazi mbereke ubundi ibi nibyo nkora ndi professional Gorilla Games miliyoni 20 Juno nari kukumanura ariko komeza ubabwire simbizi neza niwe umva Gorilla Games ubu ngubu wishe tera 500 yawe ukaba ufite amahirwe yo gutsindira miliyoni 25 nk'ubu nasohoye indirimbo ya Gorilla Games wakora challenge naho hariho ibice byo kwishyura keys agahita akora indirimbo ya Fifi Raya itari igishishwa ajyo nka Gorilla Games bakwishyura amafaranga angahe kugira ngo bamamarize banyishyura neza cyane amafaranga wowe utanyishyura ubizi gute nayo wanyishyura kubera icyo uba wumva ko ariko umuntu ariko se wambwira njye nkwishyura ndetse wanyishyura ngo namamaze iki uruhara rwawe dumba kubera icyo unyataka ntarakwanga banyarwanda kazi njyewe no mutwaye iki wishing a business now mpakazi uya njye bazubwire unyataka iki njye gutwaye iki nk'uwakubaza ati Juno dumba urabushaka nk'iki nawe manura nuko ta ariko ntabwo ya yesi njye manura basanye ndabubaha ariko hari utuntu njye manura nk'aba Godfather abo ngabo njye mbamanura ariko natwe turakubaha man respect kabisa Iyo nura kuva watandukana na Ariela wezi ntabwo urabona ubundi girlfriend ko mbona hano muri Canada kumvika shanje wese nge namubona suka biyoberwa hari akana hano Canada kaguma kumva indirimbo zawe zitarasohoka nakabwira ati genda ubwire Juno kazakubwira ubutumwa kubera nakabwiye nabi akabwiye ati bwira Juno izo ndirimbo aguha zitarasohoka mubwire aya magambo nkutumye ugazabikubwira oya wabinyibwiriye se murimo igihekane rega nta kibazo ndakuba oya cya gihe warantinyutse sinjya kuntinyuka ubwa kabiri disipline mu ndege
umuntu yari rayivu afite kontrole gusa cyiza cyanjye uramanura abantu bose bakamanukana nanjye nuko kumanura nkatajya kuyawe next time aje kutari kuyawe dumba aba umuntu wenyine umuntu ashobora kumanura akagumana abantu n'inka dekati ngira ngo nawe ariko nk'ubu manuye gutya turi 108 uhita usubira ku ijana waza bakavuga ati twari hano kubera dumba nge ntago njya ku ijana mana reka nge ntako mba ntagize ngirega ntago ngira abantu bamparaye mana ngira abantu bankunda bya nyabyo cyaze abahanzi mukeneye mukeneye abantu kubashyira mu mitima wo kubashyira mu mutwe sibyo nge rero nge naho mbere wadanjirira abantu banjye ni ku mutima abantu bawe ni ku mutima ntago ari kuri hit yo yo kenisoro yarazimye cyangwa aracyatwiye kenisoro aracyameze neza hari hit afite se yego kenisoro se bwo nizihe hit adafite ahubwo kenisoro amaze amezi atandatu adasohora indirimbo itwika none se mu mugira ngo umuntu asohora indirimbo buri kwezi mana wese ko zisohora buri kwezi Rase ziba rizagira buri munsi iziheruka gusohoka ni nandi kumwe na Shemi ariko urabizi ko ari igihe wigeze gukubita buri kwezi usohora indirimbo buri kwezi nari mfite amafaranga cyaze dufite live njyewe na Brian kubavuga kuzashyira ibintu byanyu hanze byose kubera turangije kuruha n'ibintu mujya mukora abantu ntibabimenye mugasanga murimo uraduteza amatiku erega abahanzi rimwe bwo muduteje amatiku muzatuvuge kabisa nge iyo live nzabana nayiriho yo wana abahanzi muduteje amatiku abantu bari hanze nta kindi bakivuga umuntu ajya gusohora indirimbo ugasanga people are not interested no kumva indirimbo ngo kubera hara ngo pastor ngo yaryamanye na ntuza ngo kubera ntuza yagize gutya ariko biterwa n'abahanzi biterwa n'abahanzi twaritonze ndabeshye nawe nagari twese ariko ntabwo ibyo mvuga birimo urabyumva aho nturuka ndakumva cyane harimo ababipoye ariko buriya rero ntabwo twese twatwara kariyeri zacu twese kimwe kariyeri ni gatozi inkumi imwe itukisha zose rero burarega ntabwo twabigendanamo kimwe twese wapi ariko kubera iki ikibazo wowe kamaze nkikubaze kubera iki mudatanga korabo hagati yamwe mwese nka kuriya Kevin Kadi yakoranye ariko ufite korabo na Kenisoro na Bruce Melody ariko ibyo ntabirenze kubera iki tutabona izindi korabo nini nk'iyawe na Kenny gusa iyawe na Chris Easy iyawe na Kade iyawe na nkawe kama mu muhuri iki kuko kama twatwika mbwira iyo ushaka cyane yawe na Okama yanjye na Okama Okama na uzamubaze arabizi ko mufana naranabimubwiye asanzwe anabizi rero nuko buriya tuba tutarabihuza neza ngo tubipange ariko nta mutima mubi mani twe turi abajene turanemera na buriya byatari hajya ufite indirimbo na Bwiza no njye mfite indirimbo na Bwiza kabisa twika just need collabs izo ngizo zikaba nyinshi urashaka ko mbazenguruka nka Diamond ukube hari icyo mere ku murongo wowe wano ku murongo Bwiza Aline Sano ari yera weza waramurangije Bwiza waramurangije Aline Sano ukamutamo na kafifi kawe ntabwo nakita kanji iyo ndimo navugana nawe na kawe kafifi kawe atawe afika ntabwo ari akanjye ariko fifi nawe naramurangije wane ariko wabwira fifi abantu ntabwo abantu ngo na juwayezi ngo nawe umuhe ikagenda
najwaheza muzamwe korabo abantu haba bifite utuntu bifuza dumba we rero ngiye byo nagombaga kuvuga ndabirangije ubu ngiye kwikorera indi ndi gukora indirimbo nziza shaka yitwa gute ntago ndayibonera izina maze gushyiramo igitero na chorus kuri kwa producer nde Santana ari he wamumpamagari ari ari imara yikora ngiye nacomotse nicaye abor mu cyumba Santana ubwire ko nawe yahemukiye fifi ni nkawe ibyo muzabyiganirire ngiye nago njya banyarwanda banyarwanda kazi uyu Juno Santana na Fifi bahegaga ku gahozo bamwe mu ishuri rimwe urumva ngo barangije gutwika Santana na Juno ngo Fifi baramwibagirwa ako su Fifi yaba uri kumuvuga ntibamumenye nawe yari kuba taratwitse ubwo nawe yaratwitse nawe n'umwe muri twe ahubwo nawe agenda he collabo abasigaye ku gahozo ariko se wa mugana abana bo ku gahozo ko mutajya mubazana mu batwikire barahari tu abakiri kwisuganya nago twe tujya tuza mu kavuyo ni ibintu dupanga tukabyigaho kaba turi kumwe bro fresh abantu rero mugende challenge ya owe jackpot gorilla games muyikurikirane peace out turi kumwe icyo none nibagiwe kuvuga mujye kureba indirimbo ya France yitwa nzagutegereza ni indirimbo nziza byatari go muyihypinge muyikorera ama challenge ndabizi murayikunda nagari indirimbo yo kubahatiriza you got this man peace out turi ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali i Kanombe naho duherekeje abanyeshuri bagiye kwiga mu bihugu bigiye bitandukanye cyane cyane ariko abagiye kwiga mu gihugu cy'Ubushinwa muri sesheni twabakoreye video y'abanyeshuri bari muri process yo kubona ibyangombwa by'umwihariko ko tuherekeje abagiye muri medical checkup by'umwihariko bagiye kwiga mu bihugu bigiye bitandukanye yafashwemo na Global Link Education Services ugira ngo amusi kugira ngo tujyane nabo banyeshuri tubaherekeze nyine tubereke urugendo twatangiranye nabo dutangira application dutangira gushaka ibyangombwa bigiye bitandukanye ndetse n'urugendo rwanyuma rwo kubekeza mu gihugu cy'Ubushinwa biza ko binashoboka kandi cyane nibagera aho bagiye tuzaganira nabo byakanye tugwa n'abanyeshuri kino kicuru cya mbere turagana n'icya kabiri tugana n'icya gatatu twumve impumeko ibarimo bose muri rusange sisi tumeze neza yego meze neza amakuru yawe ni meza akamwanya uko ari kose cyane singibyo byose kwita Alice ugiye kwiga muri China. Ugiye kwiga muri faculty? Ngiye kwiga pharmacy. Kwiyumva gute byaka ka? Neza. Wo playing bwa mbere wari wizeye ko kigiye kizagira ukamera gutya cyangwa urufite gushidikanya muri wowe? Aya ugomba kubyizera niyo bidakunze nyine ukomaho. Ariko nyine umuntu abagomba kubyizera kuko ikintu cyose ugiye mugomba kuba ukizeye. Yego. Uwamye wabutangira wese gushigaza umwana ati wagana Global Link Education Services yagufasha bikagenda uko nuko process yatangiye ryari irangira ryari umaze ikintu rute muri process yo kugira ngo ubashe kuba wabona admission letter ndetse na tike aka kanyo ko bajya kwiga mu gihugu cy'Ubushinwa natangiye mu kwa gatanu yego then yego amahirwe n'umugisha mu byo ugiyemo Imana izabane nawe mukoze umeze gute wowe meze neza uzunguza umutwe ntakomeze meze neza nge nta kibazo amata amahoro kuri twese uri kwiyumva gute by'aka kanya neza uri umwe mu bantu bakoze process ya application bwa mbere wabyizeye gute ine icyizere n'icyo umuntu aba afite ibindi bikaza nyuma ukirimo n'isoni sabungu na soni zirimo matiyeri zinjira nizo soni ko ntago byakwanga ujye kwiga iyi faculty pharmacy muye degree bachelor degree bonne chance amata thank you uzabura amata mu bushinwa musabimeze bite fresh muri amahoro bimeze neza ntare witwaje icyo hejuru ibyangombwa ni mushinwa nawe eh faculty pharmacy
Yeah. O prince ari wowe? Kwa karindwi. Kwa karindwi. Mhm. Ngiye mu kwa cyenda. Washikiriza umushuti wawe cyangwa se undi mujene mugenzi wawe kuba ya joininga Global Link Education Services kumufasha kuba yabona scholarship mu bihugu by'amahanga. Yego. Ibintu nyine service batanga cyambere service nziza ikindi nuko birakora. Bavuga ati hano hari abantu bafasha abanyeshuri kujya kwiga mu mahanga dute naga igibura ku muntu ukavuga nese ntimba meze nk'abandi wowe ubyizeye gute ku buryo uvuga ati reka joining abano bantu ku buryo na n'amafaranga ya service bakwa kuvuga ati nshobora kubona yatanga nyuma yo kubona admission letter kubyizera byagendeye ku bandi nabonye bagiye ikizere kiraza nyine mbona ko bishoboka ikizere cyo kirakuremye cyane bonne chance umusaza uzahirwe mu byo giyemo ubushuma uzabwitwarira cyane yego system is it so fresh adin ugiye kwiga china e-commerce yego umbuga nkoranyambaga n'iki byose kuko nabwangu giye kwiga yego Use nanjye kuncuruza nkoresheje imbuga nkoranyambaga sisuye kunkora ku kigege. Kuki wahisemo iyo fakirite? Nuko mbikunda. Kuki wahisemo mu Bushinwa? Mfite nyine bitigo n'impamvu z'umuntu ariko njye niyo nkunda nyine nabonye ari heza tu. Ufite umushuti umushuti wawe wizeyo guhamenya cyangwa se wayibonye gutya nawe? Wapi nawe mfite. Kuki wizeye Grace? Nyine ugomba kwizera ikintu ushaka ugomba kugira ikizere utagize ikizere ntabwo wagira ku ushaka amahirwe n'imigisha kandi ugira urugendo rwiza urakoze umusaza bimeze bite bimeze neza ntarebe turamahoro ntarebe ubona wanegetseho mu ijoro birakwiye wafunze iki se batagira umuntu ndunguruka cyane ukurunguruka aya maso amaso yanje ntabwo ari ngombwa kwiyereka abantu ntabwo acuruza bakwita banyita foko ariko ubundi njye nitwa begin bakwita foko ubundi nitwa begin yego kandi ni beginning yo kubuge kogoga amahanga hafi yo kwa Jack Chan njye hariya nibuhazi aho ngaho kaminuza biraturanye neza neza uzajya ho mu rugo ujye kureba Jack Chan aze no kuntera ikibiriti nanjye mutize kuri gazi ibintu bigende neza watangiye application ryanjye nitangiye mu kwa gatandatu ndagiye ugiye kwiga mu faculty international economics and trade ye degree bachelor's yego amarwe n'imigisha umusaza merci zabane nawe namwe za yanina ni wacu musaze mize bite so urakomeje amaho yana urumwe mu bantu bakomeye bari hano nabwo birakunda neza turacyari kubiharanira kwita Paul Kwizera kwiga master's degree in chemical engineering and technology yeah right Kunzi ka abantu bageze aho ngaho ntaba hita bajya kwishakira indi bintu bwo bitekereje gute komeza kujya kwigira kandi mu Bushinwa. Bo. Ni navuga ko ari kimwe mu nzozi zanjye kandi ko ari ikintu nge mba numva nishimira ni ikintu kinyura kumva ko umunsi kuwundi hari cyo nakiyungura kiyongereye ku cyo nabanze. Nicyo kintu kinshimisha. Nicyo gukuri gukorana na Grace. Grace mbere na mbere abakozi bayo bayikoramo hari uburyo batanga icyizere kandi icyizere batanga ntikibe mu kuvuga mu kugitanga gusa bakakirinda ni abantu rero b'inyangamugayo kandi ya ndetse bifite mu bumuntu cyane ndetse bafite uburyo nyine ibintu bakora bifite ireme n'icyo cyankururiye ahanini gukorana nabo kandi uburyo bwa communication
bafite no buryo buri form bafite formal communication bafite communication iri effective ku buryo nicyo wagiraho dute uyibabajije urasobanukirwa gusobanura ugasobanukirwa ku buryo nta doubt ushobora kugira kabisa nta kibazo ushobora kugira ngo uvuge ko wakiburi igisubizo uri gukorana na Grace yes right asimana bajya batubwira ngo munatangira kwishyura amafaranga kwishyura amafaranga service ngo admission retije nibyo cyangwa bagira ngo twishore niko kuri ahubwo nawe ndagukangurira kuza rwose okay ndagushimye umusaza ikana ugira urugendo rwiza uzagenda amasomo meza thanks a lot uyu rero ni wa mu docteur usa meze sawa amahoro amahoro cyane cyagiye wudurukana baragusize ngo wagiye kwiga ukuze reka da nibyo kwiga ntibijya bigira limit wakwiga uri muto wakwiga ukuze uriga ugiye kwiga muri iteye ubwoba barugiye kwiga muri iteye ni masters program masters ni ya faculty ni faculty of energy and power engineering yego shinwa nawe yego kuki bise mu bushinwa ubushinwa ni igihugu kiri developer ikindi kandi kikaba giteye imbere kubijyanye nibyo ngiye kwita mu gisata cya science na technology ubushinwa buri hejuru cyane aho nshaka gukarifia byumwe hariko kubyo nize ku ngufu zisubira na power muri rusange yego umuntu wasoje ikicoro cya bachelors nicyo amushishikariza wowe nkawe ugiye kwiga masters mbo ikintu namushishikariza bisaba kwa upgrading level kugira ngo umenye byinshi byisumbuyeho kuko iyo ukiri muri lisanse hari ibyo ubutaramenye by'umwe hari ku bushakashatsi bwimbitse buri advanced umuntu rero uri mu gisata by'umwe hari ko cyayinagi namushishikariza gukomeza kugira ngo akore ubushakashatsi bwimbitse kuko u Rwanda rukeneye na Afrika muri rusange dukeneye abantu be improving ubumenyi kubijyanye na inagi kuko niho igihugu kiba gifite ingufu nyinshi cyane kugira ngo iterambere rizamuke muri rusange so ndagushimiye uzagira amahirwe n'umugisha mugiyemo ndetse n'urugendo ubare rwiza byose cyane namwe DC TV musore dukana ari umusore w'umunyamasoni ni byiza ari imeze sawa igihe kirageze amfashe ngere ya mahoro agufashe ugere ya mahoro nibyo agufashe nabyo ntago byari byoroshye nibirimbera zabikomeze kandi cyane ugiye kwiga mu cyo gihugu ugiye kwifashe ngiye kwiga mu Bushinwa ngiye kwiga computer science informatique ngiye kugaragara mu cyo Bushinwa n'iki mu bihugu biteye imbere cyane muri technology by'umwihariko muri niyo faculty ugiye kwiga ma computer science byabiri abari ibintu byiza cyane kuko wahisemo computer science ndetse no mu gihugu cy'Ubushinwa mu gihugu cy'Ubushinwa computer science bayitaho cyane kandi iranakenewe ku isoko ry'umurimo rero kandi ari amahirwe aboneka gake cyane bonne chance kumwe na Gilbert uyu ni umwe mu bavugira Global Link Education Services nk'uko tunabitangiye mbere bwenyine ku kibuga cy'indege mpuzamahanga Kigali Kanombe tumaze guherekeza ba banyeshuri bose n'icyiciro cya mbere cy'abanyeshuri babashije kujya mu gihugu cy'Ubushinwa ubutaha tuzakiza n'ikindi cyiciro cya kabiri cyane abanyeshuri muri rusange bazajya mu bihugu bigiye bitandukanye Gilbert meze fresh ameze neza Romeo Janvier amakuru fresh cyane bivuze iki kohereza abanyeshuri bangana gutya mu gihe kingana gutya mu mezi agera muri atatu niba ntibeshye gutyo cyangwa ne twohereje abanyeshuri mu gisho bijye bitandukanye bivuze iki kuri Global Link Education Services mbora kwese cyane nk'uko wari ubigarutseho mu kwezi kwa gatanu twe turanga turi kohereza abana bagera ku 10 bari bagiye kujya kwiga mu gihugu cy'Ubushinwa na amafuru funded scholarship tugenda tubigarukaho mu sekondi namwe mu biganiro bijye bitandukanye mu bigarukaho kuri DC TV Rwanda kuri company cyangwa se ku kigo nka Global Link Education Services intego zacu navuga yuko tutarazigeraho kuba babonye abana 30 bagiye ubu ngubu muri September intake nakazi gatoya se cyase
ku murongo twiracya intego dushaka kugeraho kuko dushaka yuko byibuze buri mwaka twaje dufasha abana barenga ijana b'abanyarwanda bakajya kwiga mu gihugu cy'Ubushinwa. So rero biradushimishije kuba tubonye ba 30 gusa ni ibintu byiza cyane yaba bachelor ndetse na masters wababonye abo n'abanyeshuri bagiye kwiga kandi bose ku full funded scholarship mu gihugu baba bagiye kwiga bahabwa buri kimwe cyose ndetse baniga mu rurimi rw'icyongereza. Hari uko n'abantu bajya bagira ngo umwana agereza akajya kwiga mu gishinwa icyo reka nangire ngikiriyaringa abana bagiye kujya kwiga mu rurimi rw'icyongereza. So ni ibintu bidushimishije nka Grace muri rusange nubwo navuga yuko mu ntego cyangwa se umurongo dushaka kwerekezaho tutarabigeraho ijana ku ijana. Hari impumeko ki mu babyeyi bohereje abana babo abyumwereko hari benshi bagiye bakora ni ba kampani zijya atandukanye ugasanga baraka amafaranga ya service mbere yuko babona ibigo timu yaduye tuzabashakira ikigo uyu munsi umwe uko mukora murashaka ikigo cyamara kuboneka turishyira service dukomeze processes zigiye zitandukanye mu babyeyi ni mu mpeko ki wagiye ubona inshuro zirenze imwe azigaragaza wenda uko bareacting nyuma yo kubona service mwe mutanga bo ababyeyi barishimye cyane niko nabivuga ukurikije experience babagiye bafite ibi bintu umubyeyi wese aza muri aka kazi cyangwa se atugana aho dukorera kuri office avuga ati nagiye nyura ahantu henshi nkasanga nabateka mitwe cyangwa se abascammers mbo. Iyo rero ababyeyi babonye tubafashije abana babo bikagira ahangaha hano turi ni ikanombe ngira ngo abantu bari kubibona turi tumaskohereza abo bana bagera kuri 30 ababyeyi twe turi kumwe nabo abana bagiye kujya gutangira amasomo kandi bikaba ari ibintu byakozwe mu gihe gitoya kuko dutandukanye n'aba bantu usanga processing imaze umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri ugasanga umwana yatangiye application mu kwezi kwa karindwi mu mezi kwa karindwi mu mezi kwa cyenda mbo. Ibi bintu nta kindi bisaba umuntu wari wese wifuza rwose kujya kwiga hanze abongereza niwo wajya babivuga neza ngo flow who knows the Lord kurikira abazi inzira niko navuga tugerageje tugenekereje mbo. Ni ukuvuga ngo umwana wese ubufite ibisabwa nta bindi twagiye tubigarukaho ni ukuba afite amanota yarasoje ikizamini cya leta agatsinda neza akaba afite diplome yiwe akaba afite pasiporo. Uwo nguwo wese iyo ubishaka uraza muri Global Education Service nabo baba byaratinze baba baraje nko mu kwa gatanu so gutinda kubera ko ari twe tuba twaratinze ahubwo umwana bagomba kujya kwiga niba ari September intake abazagenda mu kwa cyenda. Ubu ngubu aka kanya turi kuvugana tugiye gufungura match intake ubwo ni kujya kwiga mu kwa gatatu umwaka utaha kuvuga yuko mu kwezi ku kwa cyenda tugiye gutangira kwakira ama application mashyashya y'abanyeshuri yaba barangije secondaire uyu mwaka ndetse n'abari bararangije mu myaka yashize nabo bemere kuza gutangira application. Abo bana bose kwezi kwa gatatu nibwo tuzaza kubohereza bakajya gutangira amasomo yabo mu gihugu cy'Ubushinwa cyangwa se no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye tugenda dukorana nabyo. Icyo bivuze ni uko guhera muri uku kwezi kwa cyenda kugera mu kwezi kwa kabiri umwaka utaha tuzaba tukiri kwakira application z'abanyeshuri bifuza kujya kwiga kandi abo bose bagendera rimwe muri match intake. Yego, twibutse kuri promotion mufite ku banyeshuri bagomba ku applyinga match intake. Yego, ku banyeshuri bashaka ku applyinga match intake twashyizeho promotion by'umwihariko ku karusho ku bana bagisoza secondaire uyu mwaka. Ni ukuvuga umwana wese uri kudukurikira kuri DCTV Rwanda akaba azi ko yakoze ikizamini cya leta uyu mwaka ari bwo asoje ikizamini cya leta, abo bana twabashyiriyeho discount cyangwa se promotion ya 30% ku mafaranga asanzwe yishyuzwa ya service fees. Service fees ni ikiguzi umwana atanga ni amafaranga make yifashishwa muri mu guprocessinga izi ngendo zabo kugira babashe kugera ku ishuri. Yego, gushaka amaviza ibyangombwa byose kubajyana CH gukora ama medical check-up ngo barebe uko ubuzima bwabo buhagaze nigeze kubigarukaho dufasha tuba dushaka kugira ngo tumenye se ko umwana agiye ahagaze gute niba turi abantu mu buzima tugenda indwara zigiye zitandukanye nta umwana uhezwa cyangwa se ukumirwa ngo afite uburwayi ubu n'ubu ahubwo impamvu nyamukuru ituma dukora izo medical check-up ni ukugira ngo niba umwana afite uburwayi nabasha kugera hariya tuzamenye uburyo akurikiranwa. Mu gihugu cy'Ubushinwa tuba dufite abakozi benshi by'umwihariko yuko umuyobozi wa kampani ari naho n'abakorera umunsi ku wundi rero biroroha cyase biratworohera kumenya gukurikirana ubuzima bw'umwana ufite uburwayi akabasha gukurikiranwa mu buryo nyine bworoshye kuko aba yaravuye hano mu Rwanda dufite raporo ya muganga.
twibutse uburyo Global Linked Education Services umubwiye kudukigira kakanya ufite umwana yifuza ko ajya kwiga mu mahanga yabasha kubajoininga umuntu ufite umwana akaba yifuza yuko yajya kwiga mu gihugu cy'Ubushinwa reka uyu munsi nze kwibanda mu gihugu cy'Ubushinwa kuko abana tugaragaje bagera kuri 30 n'abari bagiye kwiga muri China namubwira yuko nta kindi bimusaba yadusura kuri ofisi yacu dukorera Kigali Nyamirambo ahazwi nka Maison Tresor hari ka free zone imaze kumenyekana cyane arazwe mu marangi hariya neza Nyamirambo uturutse kuri 45 nko muri metero 300 Maison Tresor etage aho ngaho rwose bayigezaho dukorera muri floor ya kabiri umuryango wa mbere aho niho Grace korera cyangwa se aka kanya ushobora guhita duhamagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp ni 079 540 532 ayo nimero watwandikira cyangwa ugahita duhamagara umukozi ubishinzwe muri Global Education Service abari online amasaha ariyo yose arahita gusubiza ubundi aguhe ibisobanuro birambuye cyangwa se ibisabwa kugira ngo ubashe gutangira application uzajye kwiga muri March intake umwaka utaha w'ibihumbi 2024 ku mubyeyi udukurikije aka kanya wifuza ko umwana we yiga mu mahanga ntabwo ari mu Bushinwa gusa bafite amashuri mu bihugu bigiye bitandukanye Burayi aho umwana ashobora gukora arimara nakora n'indi gishinge bitandukanye ushobora kuba wagana nyine Global Linked Education Services ukabasha kuba accessinga kuri izo services zose bagenda bagira batanga so Gilbert ngushimire ku mwanya wawe kandi murakora muranakoze ku kazi keza gakomeye mugena mukorera abanyeshuri mu rusange ya murakoze cyane DCTV Rwanda by'umwihariko we Romeo ndetse na Cremari kambashimire cyane ubu ngubu turi saa 9 z'ijoro hano I Kanombe akaba ari akazi katoroshye mwa mwakoze naga abantu baryama kugira ngo abana babashe kugera ku ishuri mama mwaratangiye mubwira abanyarwanda ati hari ahantu twababoneye babafasha kujya kwiga biba ari byiza rero kuza mukabibereka se koko abo bana baragiye abagiye babukurikira mu biganiro bigiye bitandukanye barabibonye abana twagaragaje angaha nibo bana bagiye babona no mu bindi biganiro so mwakoze cyane namwe rero kandi mbashimira cyane abantu bibuke gukora subscribe DCTV Rwanda man of the match Kreva niho biri kubera kabisa niho biri kubera inkuru zishyushye muri show busy niho tuzisanga Sante Gilbert sawa sawa rakoze cyane DCTV Rwanda.